Ikaze kuri Itange TV Show, Amajyepfo, Amajyaruguru, Uburasirazuba, Uburengerazuba, turabakiriye murisanga. Dukomeje ibiganiro byacu, twavuze yuko haramutse hari uwifuza kugira icyo atuganiriza, karibu rwose turamutumiye, abatumirwa turabakiriye, nta kibazo na gitoya. Turacyari ku nkuru yacu y'umwamikazi bita Esiteri. Mu by'ukuri ejo tuzatangira igihe kitari cyiza, igihe cy'icyunamo, twese Abanyarwanda dukwiriye kwihangana, ariko mu by'ukuri dutege amatwi ijambo ry'Imana, amagambo tugenda twumva y'ihumure, ibyo tugenda twiga bigenda bidufasha kubaho no kwisobanukirwa. Esiteri yageze mu ngoro arakundwa, buriya ufite igikundiro cy'Imana ibintu biba byiza, arakundwa ndetse kurusha n'abandi bamikazi bamubanjirije, kandi noneho we atari n'umwenegihugu. Umwami aramukunda. Nuko rero buriya ibibazo ntibibura. Uwo bita Morodekayi, wa wundi mubyara we wakoraga ku irembo, yahuye n'ikibazo kimukomereye cyane. Hakaba hari umugabo Hamani. Hamani yari umugabo ukundwa n'umwami cyane, agakundwa n'umwami cyane rwose, bavuga yuko yari ari no mu gisekuru cy'abami cyo mu Buperesi. Hamani yaca ku irembo akabwira Morodekayi ati ariko ugomba buriya kujya unyunamira. Morodekayi nawe ati ngiye twebwe twunamira Imana ya Isiraheli yonyine. Hamani biramurakaza, afata umwanzuro w'uko Morodekayi azamanikwa, kandi yari umuntu ukomeye, ibyo ngibyo ibyo yari avuze byagombaga kwemezwa, ndetse n'Abayuda bose bakarimbuka. Babiha iminsi 13. Ibi ikibazo gikomeye cyane. Morodekayi bimubera imbogamizi, bimubera ibibazo. Yoherereza ubutumwa mu ngoro, abwohereza umwamikazi Esiteri, amwoherereza ibyo byabaye. Esiteri arongera amutuma aramubwira ati ntabwo mfite uburenganzira bwo kwinjira mu ngoro y'umwami, keretse iyo atanze uburenganzira. Iyo winjiyemo ataguhaye uburenganzira uricwa. Morodekayi aramubwira ati, arongera amutuma aramubwira ati niyo utabikora Abayuda tuzatabarwa, ariko wowe n'inzu ya so muzabihanirwa. Arongera aramubwira ati kandi wibuke utekereze impamvu ushobora kuba warabaye umwamikazi, wabona ariyo mpamvu y'ibi ngibi, wabona ari impamvu y'ibi ngibi kugira ngo uzagire icyo umara muri iki gihe. Muvandimwe, kuba warasigaye hari impamvu. Icyo kintu gitekerezeho, wabona hari kugira ngo ugire icyo uzakora, wabona hari ukugira ngo ugire icyo uzakorera umuryango wawe mwasigaranye, wabona hari kugira ngo ugire icyo uzakorera abavandimwe bandi usanga mu gihugu. Ntabwo wamenya icyo wasigariye kirahari. Esiteri yumva ni ijambo rikomeye. Mu by'ukuri rero icyo navuga, dukwiriye kumenya yuko kuri iyi si duhari kubera impamvu, hari impamvu turiho. Ntabwo turiho gusa kubera yuko Imana hari impamvu yaturemye. Rero ndabashimiye kuri uyu munsi, ejo tuzatangira icyunamo. Kandi dukomeze kwihangana. Murakoze.